Njyewe urumva ukuntu bizaja biragenda, Zamu nzaja ndamuha amafaranga, nzamwushusha nyine mubwire uti ihangane ndago tujanye, ahubwo wewe ikintu urakora ndubibwire mabuja. Ahubwo ikintu ndi kumva twagenda tugasubira kwa Cagisaza, nicyo cyaduhaye amafaranga menshi. Arega kiriya gitanga amafaranga menshi. Tuzinyuremo, ariko nimugeza mu rugo icyo nshaka nyigezeho niko zubakwa nyine, ni ukuzikomereza. Kubakira ku kinyoma, ntabwo ari ukubakira ku kinyoma, kandi ninampundira azakomereza wowe. Cyakora sinzi uburyo ujya upanga ibintu byawe, abo si ubundi kukubwira byonyine ngo agiye kwerekana mu rusengero icyo bisobanura. Si ibyo bindi tubiganire mu nzu, ariko icyo nakubwira cyo kindi ni uko gahunda ndayifite, ariko ikindi cyo twagomba gukora ni uko tuzazana ukamureba. None ibyo bindi byo kujya kunyerekana muri famiye, kuko gendagira ngo ibintu mbivane mu nzira vuba, ariko mu by'ukuri ntugire ngo ndimo ndagucenga cyangwa ndimo ndakuryarya. Reka tube twigiye mu nzu, wowe igihe uzumva umaze kumubona ukaba wahitamo ko si ibyo bindi tubiganire mu nzu, ariko icyo nakubwira cyo kindi ni uko gahunda ndayifite, ariko ikindi cyo twagomba gukora ni uko tuzazana ukamureba. None ibyo bindi byo kujya kunyerekana muri famiye, kuko gendagira ngo ibintu mbivane mu nzira vuba, ariko mu by'ukuri ntugire ngo ndimo ndagucenga cyangwa ndimo ndakuryarya. Reka tube twigiye mu nzu, wowe igihe uzumva umaze kumubona ukaba wahitamo ko nari guhamagaye nayo tutari bunyitabe, nuko imvura ikiraga mba ari kamejeje. Wari umeze uteze? Nanjye meze neza ntacyo mbaye. Wari umpamagariye iki se? Ariko se mbere ya byose ya meza yanyu ko mbona adasa n'ay'abandi. Adasa n'abandi asa gute? Ese urabona atari ameza? Ahandi usanga ku meza hateguye ibiryo, hateguye icyo kunywa, none se ariko rero munini ntabwo ari guhamagara uzi uvuga ibintu by'ibiryo ngiye n'ibyo nashaka. Ahubwo ndanatunguye mbwira. Birantangaje kubona wampamagara. Nukuntu ejo bundi wansohoye nabi unyirukansa mbese nkaho hari reka tubyirengagize bijya byari byagaho gatoya. Ahubwo se Mariceline ari he? Mariceline ariko ntuvuge cyane kuko nari musanze arimo arafura imyenda, niyo mpamvu nkukura ku ibaraza nkuzanamo hano. Reka ko reka afura nayo yahita twumva. Reka mbanze nkibarize. Reka icyo ukora cyo uzakibona. Ngaho mbwira sibwo mfite n'amatsiko rega y'ibintu ugiye ushaka kumbwira. Ariko ntabwo ari amatsiko mbase. Hari ahantu ngiye nshaka kuzanjyana ku rusengero rutanga amafaranga. Rusengero batanga amafaranga? Gukumana kumiro ni amavunja ni ukuri ngo iki? Niba uzi nanjye uzanjyaneyo. Rusengero batanga amafaranga zirubaho? Ngiye uzanjyane ku rusengero nabonye umusengero uri aho nabonye umuntu ajyamo bakamuha amafaranga, niba ari urusengero niba ari ayo simbizi, ariko bikabazamu namwe mwaranyebeye. Ariko n'aka kantu butambitsemo nta nubwo ari na keza. Mwewe muzajya mwirirwa mutegereje ko abakire binjira mu bipangu mukabafungurira, binjira mubafungurira, usaba 100 usaba 10, ngaho mw'ibyo bigofero bidashinga. Mva kuva nagera hano nta n'umunsi n'umwe ntaragusanga mw'urwo rugofero. Uzajya ubona abakire biyinjirira ujya ugire ngo yewe burya koko abazamura abazamu koko. Nawe rero wizana ibintu nk'ibyo utangiye kuncurira inshuro zitagira epfo na ruguru, kandi ngusabye ibintu byumvikana. Reka nubwo ndi hano reka nshaka kuzajya ntunga amafaranga. Ubwo urumva ushaka gutunga amafaranga utakoreye, utahingiye, utagize ute n'ahantu na hamwe wayakuye, ngo kujya gusenga mu rusengero bakayaguha. Icyo warakishe. Wavuka idini siko yashinzaga akajya atanga amaturo. Amaturo iyo bayatuye pasiteri ntayigota na wenyine. Bari babona umuntu wagiye gusenga agacyura amaturo. Burya nakubonaga unyisararanga uri kuvuga ngo ntereta Mariceline nkagira ngo uri n'umuntu muzima. Yesu. Ariko rero wizanamo ibyo bintu byarangiye, ahubwo reka twumvikane ujye ujya unyijyana nishakemo amafaranga. Ujyane hese ndahazi. Cyo kuzana byamune kiki n'iki n'iki ibyo tubyihorere. Kandi utwo tuntu uri gutambikamo nta nubwo ari na twiza, ahubwo wowe mfasha nanjye njye ngenda mu rusengero bampa amafaranga. Okay. Urwo rusengero ruherereye hese? Ariko kubera ko hari ahantu hahora ujyana Mariseline gusenga. Ejo bundi yaraje abwiye ko agiye. Okay, naho mbese cyane nyine humura hariya ruriya rusengero ntabwo ruriya rusengero rusengeramo abahungu. Ruriya rusengero ni urw'abakobwa, abamama nibo bahasengera, naho abahungu ntabwo byemewe. Cyangwa se abakobwa bose kwa padiri ko bagenda ari abagabo n'abagore. Ariko jya umenya ko iyi viziyo turimo biterwa n'umushoramari w'urusengero. Umushoramari? Yego, ibintu ngo byaroroshye nyine biterwa na nyiraryo tu. Nyiridini ni abakobwa ni abamama nibo bemerewe kujyamo. Ariko rero ko arumvishe ko uriya mupadiri ari umupasiteri wafasha abantu bafite ibibazo by'ubukene, afasha abakobwa abamama bafite ibibazo nyine bakenye. Ubwo nanjye nambaye bya bindi by'abazamu, nkagira nambaye ipantaro yacitse, ariko n'ubundi yaranacitsemo hano, nkanayizamuramo hano, nanone bahitamo amafaranga. Kereka n'uba umukobwa cyangwa ugahinduka umugore, ndabizi uzahitemo kimwe ubeke. Se niko nkubwira nkabona uri kumbwira n'umujinya mwinshi kandi ndi kugusaba ubufasha. Niba nkubwiye ngo urusengero ni urw'abakobwa ni urw'abamama, uri umukobwa? Uri umugore? Ariko ntabwo ndi umugore, ariko nuko nanjye mu bafatwa ubufasha nanjye nabufata. Ahubwo nyine ninkubonera iryo dini rifasha abasore cyangwa abagabo nawe nzagushaka. Naho ubundi hariya ho wapi pe. Hariya ujya ujya gusenga bisanzwe mu yandi matorero, naho hariya ho sha ntabwo byakunda wowe. Ahubwo wowe urumva Mariseline nawe yaramwifatiye nk'uko wishakiye, ujye umujyana aho ushaka, umujyana gutya, umuhereza amafaranga, aguhereza buri kubaka, aguhereza ibiki n'ibiki, wongeye kukujyana ahubwo ni nka azanikwa. Ahubwo wowe ujye umufata neza, amafaranga azanye muyasangire. None se yakubwiye ko mwaka amafaranga cyangwa amabwira ngo dukore ibikorwa bije imbere bitari ibyo gukora iki byose bizima? Nyine ni waramwifatiye ntibyo gukora igida. Aho uri uhita udutukiramo ngo ubwo urabona twe turi ibikoge ku buryo bavuga ko neza umuntu muzima w'ikigofero nk'iki wowe uri kuvuga ngo umuntu yagushaka ngo uri kuba nasi imvura uri kumva uri kuyumva urabona ko nta mbehe iza. Gusa ntabwo abundi uri bakonje ari bahorana imbeho. Ko mbona wumerereje iyo ntabwo ari usukubera imvura. Ariko nure ugeze ko ntambaye amagofero n'ibyo bindi byose. Ahubwo yemenye ubwenge nyine nigweho Mariseline n'umufata neza, namara kumufata neza amafaranga muzajye muyasanye nega kubwira ngo tujye tujyana umunsi uzacya ugasanga wahindutse umukobwa cyangwa ugasanga wahindutse umudamu, uzahita umpamagara njye nzakujyana. Ndi tayari kwakujyana n'uhinduka umukobwa pe. Nose nahinduka umukobwa nkamera n'amabere. None se nyine wakabimenya ubwo amafaranga ntabwo uzigera uryaho n'utagira ubwenge bwo kuyarya uyavanye kuri Mariseline ntayo uzabona. None nzi ko uje kumfasha none ndumva uje kuzamo n'ibindi bibazo. Azo wafasha yafungwa n'umuntu utagize wowe umuntu muzima azana nyicaza ahantu nta mazi byibuze n'ushobora no kumpereza n'amazi nta n'iki. Ibyo bituzanye ukabwira ntishe Mariseline atumva ibyo kubona amagambo atabizi. Ariko rero nabyo ntabwo ibintu ubuzanye ntabwo Mariseline se none se ugiye kuntereta ku buryo urwumvisha Mariseline? Wowe ntabwo wanera tuzashaka n'uwubaze mu banereta ntabwo ubamo. Njye rwose umva uranzi neza, njye ntabwo wanereta. Ntukagere uvuga ngo Mariseline ibiki n'ibiki umwihishahisha, njye ntabwo wanereta utazanabikinisha n'umunsi n'umwe ugashaka kuntereta. Ahubwo nimero yanjye wayikuye. Se kuba mfite nimero yawe ni ikibazo cyane nuko nguhamagaye kugira ngo umfashe serivisi nashakaga. Ubu bwa mbere n'ubwa nyuma mpamagara kuko njye sinjya mpamagarwa n'abazamu. Reka mpamagarwa n'abakozi gusa. Ni nkawe urabizi. Bebe none se bite? Meze neza bebe. Kandi mbona utameze neza byagenze bite? Ntabwo meze neza. Nta kibazo nuko. Uyu munsi ndabona ufite. Ubisoma ubona ko maze iminsi ituje cyane. Bebe wimbeshye ndabona ko utishimye. Ku munsi gusa kuko bikonje ijisho. Nta kibazo umeze neza. Ariko reka kumbeshya. Ubisi nyamubise be. Wari umeze ute se? Ameze neza. Uri kumbeshya wagize kubera mu maso yawe. Sure. Noneho uri kumburamo ibibazo byinshi cyane. Byinshi pe maze waranze. Sure. Cyari boga. Nyine be. Mfite ikibazo ariko nyine nta ni ibintu byanshanze nyine tu. Byagucanze se? Ikibazo cyanshanze. Sinabikubwira bite. Ngo ni ikibazo cy'umwana. Umwana twaba twarabuze ariko numvishimiye ejo ambwira ngo yamenye ukuri. Kandi ukuri yamenye ngo ntabwo ashaka kukubwira gato. Umwana? Umwana se ugenda ute? Umwana ni Geri Gaera. Ben inkuru ndende sinzi uburyo nabikubwira ariko mbona ubuzima tubamo nyine bwa buri munsi twe. Bebe wambwiye. Ni isitori ndende sinzamahera n'amasozereza mbikubwiye kubera n'umuntu wirakara. Bebe wambwiye. Bizi ko ari ikintu njya se? None se subizi ko twasiranye ko turatubwizanya ukuri. Nta banga ugomba kumisha. Ariko nyine ari iby'ingenzi mba ngomba kukubwira. Be ubwo hari ikintu utagomba kumbwira. Be hari ibitaba biri ngombwa cyane. Ubwo uri kumva yuko ibyo byo gutuma utekereza ibintu byo gutuma utekereza cyane. Nashaka. None se kubera icyo mva ko watekereza cyane njye sinekereza cyane. Be waretse nkagufasha. Be umuntu azakubwira igihe cyabyo n'ikigihe ati. Igihe cyabyo? Yeah, trust me. Okay. Nta kibazo. Ubwo nyine uzambwira ariko urabizi ko ngira amatsiko cyane. Urabizi ko ngira amatsiko. Yeah. Okay, nariyo ko nyine uzambwira. Meze bon. Anyway, nari ngukumbuye. Hanyuma ariko. Ariko nyine birambabaje ko nari sinzi neza. No, ikibazo bizi ni n'ukuri. Kibi nuko naba ndwaye ariko ni ibibazo biri aho ngaho bisanzwe by'ubuzima busanzwe. Nizere ko bidakomeye cyane kandi bishobora gutuma mpangayika. Kuri ibi ntabwo bikomeye cyane. Nuko nyine hari uburyo abantu ubonye ubwo babicanga ugasanga bigiye kubabona bitagombye kubabona. Nuko mu gihe ameze nk'uri gushaka guhisha ukuri atagombye guhisha. Naho ubundi ndumva ntabwo ari ikibazo cyane. Reka ndeke kubyinjiramo cyane ubwo igihe nikigera nzabimenya. Gusa nige none ko usigaye mbona mwana wanjye ufite ibibazo bikurenze biti n'ubu urimo kurira. Ubaye iki se none? Ibintu mwari mubizi kuva ryari? Ibiki? Mwari muzi ko Anje ari umwana wanjye kuva ryari? Ngo Anje ari umwana wawe ibyo bintu bikuye hehe? Mukubita, mutoteza, mukorera buri kintu kibi icyo ari cyo cyose gishoboka, mubizi ko ari umwana wawe kuva ryari? Ibyo bintu uri kuvuga ubwo bikuye hehe Mige? Ubwo se twari kuba tubizi tukabiguhisha? Ibyo bintu bikuye hehe? Iyi baruwa uyikuye hehe Mige? Ariko mu madokima ya papa. Ubwo se ubundi ujya gusakambura nawe ubwo ngo ujye gushaka bivuze ngo wagiriye mu cyumba utananuruje umunsi. Yes, nagiye ariko binyeretse abo muri bo. Abo turi bose nande je ibi bintu urabona ko nari kuba ndabizi nkabiguhisha Mige? Wari ubizi ute waba utabizi kandi byari biri mu cyumba cyawe. Wabikuye mu isakoshi yanjye se? Basi si ubunyari mukuru. Nta wamenye ibyari byo kubera n'ubundi. Izo aderesi si izaho twari dutuye. Wari ubona arabiketse ko yaba yaraje hano kuko no mu bintu byose byavugwaga Mu yindi baruwa nabonye byumvikanaga ko hari ibaruwa yaba yaraguriye hano, kandi na Yoza yigeze kubimbwira, bigaragare ko ari no baruwa mwari mubi. None se yakubwiye ko ninjye nayifashe? Wenda nyine ubwo wenda ni papa wawe yarabizi nyine. Kuki yaba abizi wowe utari ubizi? Kera kintu yabimbwiye nawe kubikubwira. Nta kintu yari kumbwira. Noneho nawe mu mutwe wawe wahise ushyiramo ko uwo mwana avuga muri iyo baruwa yaba ari yanje se? Ni yanje. Ni nkuko ashobora kuba atari we ariko. Ikigero n'igihe uriya mwana yaziye hano, biragaragara ko ari cyo gihe umwana wanjye yaba yaravukiye. Umwana amaze imyaka 15 ndimo gushakisha, ari mu kigero cya Anje neza neza, kandi uburyo Anje yaje muri runo rugo njyaho nawe urabwumva. None se Miguel, kuki mutambwiye? Njye ntabyo narinzi. Nta kuntu utari ubizi mama. Kuki muri abagome? Kuki mwatumye nifatira umwana wanjye kuri? Miguel, ntabyo narinzi njyewe, wenda iyo mbimenya muri nabikubwiye. None se ubundi ibyo bintu erega njye numva utanakwemera ko ari ibyo. Kuki ntabyemera? Kuki aderese ziza zikagwa kuri UPI y'ikibanza cyawe? Kubera iki? Wenda ashobora kuba ari undi, wenda bashobora kuba baraje bakashyira umwana wawe. Kuki neza neza n'igihe? Ahubwo reka nkubwire, wenda kuki uriya mwana yaje ari uruhinja rutoya, iki neza neza umwana wanjye yakabaye yaravukiye. Kuki hari icyo Anje yaziye? Kuki Anje yaje muri buriya buryo? Kuki bihura n'imyaka neza neza nakabaye ndimo gukeka ko umwana yaba afite? Kuki? Umva rero Miguel, njye ndumva ibyo bintu wabibwiye Gahera se? Nta wundi muntu n'umwe urabibwira. Njye numva atari ngombwa. Umva nkubwire Miguel, umva nkubwire. Ibintu bimwe njya nkubwira ngo wenda urahubuka. Urumva? Nk'ubu ushobora kugenda ukabibwira Gahera ukamubwira ngo Anje n'umwana wawe atari nawe, urumva? Njye numva wabanza ukitonda tugashaka ukundi kuntu tubigira. Mami, wibemeza kunyumvisha ko nta bundi buryo ngewe Anje yaba atari umwana wanjye. Hari ikindi kibanza, hari ahandi hantu Anje waba waramukuye atari kuri hariya twari dutuye. Ndabyibuka neza neza. Inyandiko y'agahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kitanago cy'ubuzima bwanjye. Inyandiko y'agahinda kanjye n'umubabaro mfite bikubiye mu kitanago.